Leka nungiri ngushimire cyane wakoze ku ijambo ryanditseho subscribe tubane umunsi ku wundi tukugezaho inkuru zigiye zitandukanye kuri channel yacu yabishya byiza. Ibi ni wa mwanya twabateguriye tugiye kubagezaho umumaro w'indimu ku buzima bwa muntu. Indimu ni urubuto rw'ingenzi ku buzima bw'umuntu. Akenshi ujyibona abantu banywa amazi arimo indimu bavuga ko abafasha kunanuka cyangwa kugabanya ibiro. Tugiye kurebera hamwe iyindi mimaro indimu ikumariye mu buzima bwawe bwa buri munsi. Buriya ntago wari uzi yuko indimu ishobora kugufasha kugabanya ibyo wariye. Indimu ikaba yagukiza ikirungurira. Iyo ni indi mimaro utari uzi myinshi cyane y'indimu. Indimu twabibutsaga ko ifite iyindi mimaro myinshi cyane tugiye kurebera hamwe hano kuri channel yacu yabishya byiza. Indimu ubwayo ikungahaye cyane kuri vitamine C na vitamine B nyinshi cyane. Ikize ku butare, magnesium, calcium, fiber na potassium. Kubera indimu ishobora kwangiza ishinya yawe, ni byiza kutayinywa yonyine, ahubwo biba byiza iyo uyivanze n'amazi y'akazuyazi. Gusa n'andi mazi muri rusange nta kibazo nayo wayakoresha akeneye kunywa amazi cyangwa ari bwo umubiri uba uri gukora neza. Abahanga bagaragaje yuko indimu yifite, kubera ko ifite vitamine C ihagije, indimu ishobora kugufasha kurwanya stress mu gihe ugiye mu kazi kawe ka buri munsi. Akandi kamaro k'indimu abahanga bavuze cyane cyane ni uko indimu ishobora kugufasha mu igogorwa ry'ibiryo wariye cyangwa mu gusukura urwungano ngogozi. Ku bantu bagira ikibazo cyo gutinda kw'ibiryo mu nda bakumva batumbye ikirungurira cyangwa gutura umubi cyane, uyu ni umuti mwiza cyane ushobora kuba wagufasha mu kuba ayo mazi ashobora kugufasha gusukura neza mu nda, noneho ibiryo mu gihe byari byagutumbiye mu nda bikaza kuza kubona uburyo bishobora kuba aya mazi afasha mu igogorwa ry'ibiryo no gusukura urwungano ngogozi. Ku bantu bagira ikibazo cyo gutinda kw'ibiryo mu nda bakumva batumbye, aya mazi nanone akagufasha kuba wakira ikirungurira cyangwa gutura imibi cyane, uyu ni umuti mwiza cyane ushobora kuba wagufasha. Asukura umubiri wawe muri rusange niba ushaka gusohora imyanda n'ubundi burozi bwangiza ingingo zawe, uyu ni umuti w'ibanze kuko uturemangingo twawe dukora neza cyane ndetse n'umwijima ugakora neza. Aya mazi kandi nanone ashobora kugufasha kuba wagira impumuro nziza mu kanwa. Ku bantu bababara amenyo cyangwa barwaye ishinya, aya ni amazi afasha kubivura, ndetse n'abahumura nabi mu kanwa nyuma yo kuyanywa ni byiza guhita woza mu kanwa, ni umuti w'amenyo. Aya mazi nanone afasha mu guta ibiro kuko ari byo benshi cyane bayaziho. Uyu ni wo mumaro abenshi cyane bazi w'aya mazi arimo indimu, ariko nanone impamvu ibitera ni uko akungahaye kuri fiber. Bikurinda mu kumva ufite inzara, bikanakurinda kurya cyane. Aya mazi nanone asukura uruhu rukarushaho gucya. Kubera kuna asukura amaraso birushaho no gucya ku ruhu rukagaragarira neza amaso. Arinda kubyimbirwa. Ku bantu banywa aya mazi kenshi bigabanya aside nyinshi cyane cyane aside yitwa uric acid mu mubiri. Iyi akaba ariyo mpamvu y'indwara nyinshi. Aho umubiri wawe imbaraga iyo ageze mu gifu, si byo gusa kuko anafasha kurwanya kwigunga ndetse no guta umutwe. Arwanya infection zituruka cyane kuri virusi. Amazi y'akazuyazi arimo indimu ni umuti mwiza cyane w'indwara zimwe na zimwe harimo no kubabara no kumva wokera mu muhogo. Ku bantu bakunda ikahwa kuko ibatera imbaraga mu gitondo, amazi arimo indimu ashobora kuyisimbura kandi nayo adateye ikibazo ku muvuduko w'amaraso. Tugiye kubagezaho bitewe n'ibiro waba ufite igikombe cy'amazi cyangwa amazi wemereye kunywa buri gitondo. Ku bantu bari munsi y'ibiro 70 bafata kimwe cya kabiri cy'indimu bakayishyira mu kirahure cy'amazi buri gitondo. Hejuru y'ibiro 70 bafata indimu yose bakayishyira mu kirahure cy'amazi y'akazuyazi buri gitondo. Biba byiza nanone kubinywa ubyutse.
Niba utarakora subscribe kugira ngo uzazubasha kubana natwe umunsi ku wundi, nta kindi kintu usabwa ni ukora subscribe ubundi umunsi ku wundi ukazazubona inkuru tukugezaho uri mu ba mbere. Kora subscribe.